Ngubu twazindutse, tukaba tubona rwose atari yaza hamwe na Gapita. Ubu ngubu turabigenza gute rwose? Ibi ntabyo, ibi ntabyo. Siko nakerewe, bariya bakozi ba bosi niba. Njye kureba aho abakozi bacu bereke bankorere ibaraza ritazarinda ryansengera n'iki, ngasangira hiri, ariko amamiliyoni ihagaze hagize ayanyibwiye. Mwaramutse bose. Meze ute, Maswingi? Meze neza. Ah, Faida, ako nta murari ufite. Ese mufite gahunda dutangire? Natinze, ariko na boss ari mu nzira, ariko tumaze kuvugana kuri phone. Ariko mba bose, udukaro twacu urabuze utuza. Boss nyine, boss nawe mu minota mike araba ahageze. Rega iyo dutangiye akazi twebwe ufite ukarutwo, nawe urabyumva ni urutaba. Tugiye gutumika wowe. Jesus. Jesus. Halo, nabona kwishatse se nkaba naho abatanze byagenze utera, kuko hari akantu nshaka ngo munkorere uzore neza. Ahageze. Ndabona ibikoresho mwabibonye, ndashaka ngakorere kariya karigori ureba ko nawe agashaka ngakorere akarigori kameze nk'akariya, kuko nabonye fondasiyo yacu ishaka kuzahirwa kandi inzu yanjye yangiritse, bimbabaje rwose. Inzu wubatse ni nziza rwose, utayifatiranye hakiri kare ngo ugakore, nanjye ndabyumva ntabwo byaba ari sawa pe. Cyane rwose. Ahubwo simbwiye, buriya imireko yakora n'aha ngaha yagura angahe? Ireko. Nkorera umbwire ibintu byose n'amarangi byose twanze. Amarangi na turiya tuntu tw'imireko byose hamwe ni 800,000. Jesus. Ejo Jesus. wahita usiga irangi tugatangira. Yego, ko gusa abantu mba mfite baba badebye bameze gutya. Ubwo rero tugiye kujyana umucuruzi. Mwaje kwicara aha ngaha. Jesus. Cyane. Umuntu akora kuva mu gitondo kugeza saa 11 nta kintu arabona. Erega buriya nagiye kureba ndajya ngezeho nsanga ntawe uriyo, ariko Hanyuma we ntabwo wari. Umva nyine, tuza nkubwire mu kanya nimugoroba ndaje nsubireyo njye kureba siko Kuva mu bimeze. gitondo twariye. Nyine mwe mwihangane mutuzeho Kandi gatoya. wasanga yaguhaye ukayarya. Ntabwo yigeze yama, kandi mbabwira ko nagiye kumureba ngasanga Nanjye atariyo. yavuga ngo yayaguhaye. Ntari naza mukavuga ko akavuga ko yayampaye, muze kunkora icyo mushaka ese. Kiri kutayaduha. Ariko uremera kutwishyura? Nyine muwe mwitonze, mbanze muhamagare. Ari hehera? Dore Ugakoresha. nguyu. Ngo numva idacamo. Yabura nta kintu. Turakuniga. Ndumva itarimo gucamo. Mwe mwitonze ariko. Turakurazi. Mwe mwitonze cyangwa mureke ngeyo njye Ujye kumureba. iki ikintu tugiye kumukorera. Jesus. Cyari n'ibikire y'abawe. Nta muntu wanaba barayitera. Ibyanjye bindangiriyeho, ndacyayankotoje, ndacyayankotoje, yanze kuzana amafaranga, yanze kuzana amafaranga ngo nishyure abayedi, none ndacyayankotoje rwose, none bari kuniga cyane, bagiye gupfa. Urayaduha cyangwa nanjye? Ewe, mwe mwitonze, mu kanya ndacyagiye kuza. Ibyo ntabwo bitureba, ndakibyo niga. Ndacyagiye kuza rwose. Sinanayibitse mu mufuka. Mana rwose, nakoze iki rwose? Mana, nakoze iki? Ariko ibi ntibikiri kuba. Aro, ndacya. Tebuka rwose, abayedi banize. Tebuka uzane amafaranga mbishyure rwose. Ugeze? Ntabwo mwumva ko ndacyagiye kuza. Munde kuraraje. Turaruka ji. Munde kuraraje rwose. Ntabwo tukurekuza. Katumuteze. Ngamubanze mundekure, ndi kumva n'umwuka ugiye Utaducika. kubura. Ndi kumva, ayiwe, ayiwe. Wagira ngo si byo. Ndi kumva n'umwuka ugiye kubura rwose. Kubihambura natwe tugakwicira. Ngo ndi bubihambure, mundekure ku ijosi. Jesus. Niba kuziri kure, vuba vuba, ndahageze, ndahageze. 5 years of madness. Reka Ayiwe, abayede baraje. Musigaho, musigaho. Jesus. Urabona ibyo wankoreye rwose. Jesus. Bosi, banguka, banguka, umukozi wawe baramwishe. Banguka wirukanka, banze ko muhambura. Urayaduha tunagukubita. Mbese ubu igihe cyose nababwire, murabona nababeshyaga? Munzitire ngaho. Ibi ni ibiki byabereye hano? Munzitire. Ako bosi, nawe uhemba nabi, nongere mbikubwire. Jesus. Uhemba nabi, uhemba nabi, nanjye mbikubwire, nanjye maze kubyemera. Ese ubu wampamagaye ngo nze nguhe amafaranga, urampa? Twavuye mu 5 years of madness. Bavuganye ku mwese nyine iminota 10 iherewe yewe yatuma mugira umuntu. Oya, natwe. Ako bosi, nakwizeraga, ariko ibintu mboneye aha ngaha nze mbona ko Wasanga yenda yamuhaye nayo. Ese ibi ni mpereza amafaranga nishyura abakozi. amafaranga? Habe n'icyatanu. Jesus. Tuyashaka mu ntoki twebwe. Bwira nimero yawe. Nta forex. Nayasunike, ndayabikuzanya basi. Uramutse utubeshye. Iyo batatwishyura. Wowe mbwira nimero yanjye va. Uzi ko bari kugufunga. Kugira umuntu guca kubera. Murabona ibyo nababwiraga? Murabona nababeshya? Wamaze. Nanjye ntabwo bari banyigiye rwose. Cyokoza ndumiwe pe, ndumiwe. Uragaragara nk'ikiraro n'ubundi. Ntabwo babaheza rwose. Na phone. Ariko kuriya phone ariko warayiye. Warayiye. Ese ntiyabeshye umuntu arayishyurana akamaro? Aramazi, yewe ndi umujura. Urenze no Nyine nari ndimo gusererana ba bakozi ba bosi, ariko turabisoje. Bosi amaze kuduhemba, amaze kuyashyira kuri phone. Ndaje dukomeze ya gahunda. Akazi ko turagasoje rwose. Reka nze nirukanka. Warayibuye. Sawa sawa. Atayaduhaye twakwivuga. Ntabwo rwose mbabeshya, araje buriya agiye kubifuza. Itangazo, itangazo! Ducuruza amayinite, turabitsa tukanabikura. Ese ko mbona n'abakiriya bari kuza ra? Ari kungana se ha? Agenti. Baramutse. Baramutse bose. Nako wiriwe. Icara, nta kibazo. Ayo nabyibagiwe. Aha n'ubundi iyo umuntu avuze gutyo, n'ubundi umuntu arabyakira uko babizanye, ariko twe tuba tubizi. Uje kubikuza? Uje kubikuza, babisabe, nta kibazo. Harya bakanda *180. *182 *7 *2. Umubare w'ibanga 𝟒. Jesus. Nabisabye. Babisabye. Eh. Urabikura angahe? Ndabikura 70,000. Ese wowe nayo gukata se? Hariho, nta kibazo. Mbwira nimero yawe. 078. 078. 13 13. 24 9. Mbona nta mafaranga ariho. Jesus. Uri sérieux ko nta mafaranga ariho? Uri Mbona nta sérieux? mafaranga ariho, muza yawe turebe. Wowe wikanze cyangwa nawe uri muri ba bantu batubura? Ubwo se wowe yajyanye ajya? Hey! Yajyanye gute se? Yajyanye gute? Muburi. Ntabwo ngutuburiye, ahubwo wasanga uyakohereje yagutuburiye. Baba we, baba. Ubundi se ari message wigeze ubona? Ayo nabonye. Uzi kugira ngo uyabone, hamagara kuri MTN. Oya, ahubwo boss ndamuhita. Genda umuhitana rero, ari we. Ubwo wowe wari uje kuntubura, ahubwo usanze nanjye ni icy'amaso mwana, nta gisambo kibi kindi. Wa mu boss usikara. Ihangane mari kuba bagutuburiye. Umuntu anyoherereje amafaranga ngo Jesus. yiruka n'ibyishimo byinshi ngo tubonye amafaranga. Ariko sha, uretse mbere bariya bakozi ibirahuri by'iterambere. Jesus. Ihangane mwana, bibaho. Turabimena. Ihangane nyine, yabakozaga kure.